Zavurin Şah. Gice cya 28 umurongo 13. Haravuze ngo uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko byatura kabireka azababarirwa. Uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura kabireka azababarirwa. Imana idufashe. Haleluya. Ndashimira Imana impaye uyu mwanya kugira ngo tubane, dusangire ijambo ry'Imana, dufatanye gusenga Imana. Mwarimu urimo muririmba muvuga ngo Imana izatugirira neza, ariko hari abantu naho Imana yabagirira neza badashobora kugubwa neza. Muranyumvise? Hari abantu naho Imana yabagirira neza badashobora kugubwa neza. Aya magambo ndumva ariyo turi buganire mu mwanya dufite, yavuze ngo umuntu uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza. Ibi ngibi n'ubushakashatsi bwakozwe n'umwanditsi wanditse iki gitabo cy'imigani, wacyanditse arangije ageze kuri uyu murongo aca undi mugani nawo. Aravuga ngo umuntu uwo ari we wese, abe muto cyangwa mukuru, muremure cyangwa mugufi, ushimwa cyangwa ugawa, ariko akaba ahisha ibicumuro bye, uwo muntu ntabwo azagubwa neza. Ntabwo namenya, birashoboka ko n'uyu muntu nawe yigeze kugerageza aho ari wenda akagihisha, yagihisha akabona ntabwo we neza, hanyuma rero agiye kubyandika abwira abantu, arababwira ati yemwe nagira ngo mbabwire amakuru, umuntu uwo ari we wese, haleluya, uhisha ibicumuro bye ntabwo azagubwa neza, ahubwo ubyatura akabireka azababarirwa. Uyu munsi rero ndashaka ko tuza gutinda ku kintu cyitwa kudahisha ibyaha. Kudahisha ibyaha ngo ukibundarareho, ukibike, ujye ukiryamana, ucyambarireho, ukiririmbane, ugisengane, ukibaneho, na haleluya ndende. Ntabwo wagubwa neza, ni amahame y'ijambo ry'Imana. Ntibishoboka ko wagira gute wagubwa neza. Maze iminsi ntekereza kuri aya magambo ari mu mutima wanjye, kandi ndumva namwe muri bumfashe tukayaganira. Icyaha ni ikintu kibi, ni ikintu gikomeye kandi cyiza buhoro buhoro, nakigereranyije n'indwara. Ubu mwese muri aha ngaha nta muntu bapima ngo baburemo indwara, cyakora zikaba ntacyo zitwaye. Uyigenda nawe ukumva ufite ka gripe gakeya, ukumva ntacyo ubaye. Undi afite agakorora agace akumva ntacyo abaye. Undi akumva wenda afite agasereri, ariko wenda akagenda agereranya avuga ati ibyo aribyo byose wasanga ari umunaniro, mbese nta kintu gatwaye. Ariko ako karwara wumva nta kintu gatwaye, uyu munsi ushobora kugenda abantu bakabona ufite imbaraga, bakabona urirukanka, bakajyaho navuga bati uriya muntu ni muzima. Ariko nubwo bavuga kuri muzima, wowe ubizi neza ko hari akantu ufite ariko katakwemerera kuba muzima, ariko ntikakubujije kugira ibyo ukora. N'icyaha rero nuko kimeze, ushobora kukibana uyu munsi ukabona nta kintu gitwaye, ariko utaguwe neza. Utaguwe neza kuko nta n'umuntu uburwaye buryo buguwe neza. Iyo umuntu arwaye aba yumva bitagenda, aba yumva nta kabaraga karimo, ariko akumva nanone ntabwo bikanganye cyane. Ariko byakangana cyane, byakangana buhoro, ntabwo uguwe neza. Umuti rero w'indwara ikiri ntoya ni ukujya kwa muganga ukabwira muganga ko urwaye, nubwo abona wigenza, nubwo abona uvuga, nubwo abantu babona wagira imirimo ukora no ku kazi wagiyeyo, ariko urwaye, ntabwo uri muzima. Muranyumva neza? Aleluya, aleluya, aleluya. Ntabwo uri muzima. Iyo umuntu rero ahishiriye indwara ye ntashobora kugubwa neza, ariko yijyanye kwa muganga baramuvura akaba muzima. Siko bigendara? Baramuvura bakavuga bati twakubonyemo malariya, naho wagendaga ariko malariya yakubungagamo. Icyaha rero nacyo ni nk'indwara. Guhisha indwara biragoye, biraruhanya. Burya
umuntu arwaye akabihisha biramurusha kuko bamusaba gukora imirimo irenze imbaraga afite. Rero gukoresha imbaraga kandi udafite ni ikintu kigoye, ntabwo ari ikintu cyoroshye, si ikintu wagendana ngo wumve bikoroheye. Oya, iyo urwaye rero ugomba kubyemera kurwaye. Munyemerere rero, ndabizi ko nshobora kuba nafite umwanya munini cyane, hanyuma nkoresha urugero rumwe ruboneka mu gitabo cy'imigani, igitabo cya kabiri cy'abami mu gice cya gatanu. Igitabo cya kabiri cy'abami ni igice cya gatanu, ni inkuru z'umugabo witwa Naaman. Ntacyo bitwaye naho uhagere, kugira ngo nubwo wenda tutari bugende dusoma, ariko wenda ujye unareba ko ibyo tuvuze bishobora kuba byaba ari byo. Imana idufashe cyane. Uyu mugabo uvugwa aha ngaha ni umugabo witwa Naaman. Naaman uyu nguyu ngo yari umusiriya, ariko akaba atari umuturage wa Giseseka, ahubwo ngo yari umugaba w'ingabo z'Abasiriya. Mbese ibwami Isiriya yari afite icyicaro mu bantu bakomeye, uko yari umugaba w'ingabo z'umwami w'Isiriya. Kandi uyu mugabo yari afite ibintu bitatu bikomeye. Icya mbere ngo niwe Uwiteka yahecaga Abasiriya kunesha intambara. Naaman yabaga atarimo, ntabwo Uwiteka yabaga yayihiriye. Uyu mugabo yari umuntu udasanzwe. Icya kabiri ngo yari n'umunyamaboko, ntabwo kwari uko Uwiteka amuhira gusa, ahubwo yari n'umunyamaboko. Icya gatatu ngo yari intwari, ariko nubwo yari ameze atyo yari anarwaye indwara mbi yitwa ibibembe, yari umubembe. Mbabaze koko ari wowe ufite iki cyubahiro, wazigera uvuga ko wabembye? Umugaba w'ingabo, intwari, ndetse umunyamaboko, ibi bintu wazabirengaho ukavuga ko ufite n'ibibembe? Ntabwo byashoboka. Naaman ntabwo yari buvuge ko afite ibibembe. Bari bumunene, ntibari buzongere gusangira nawe, bari bumugaye. Mbese yari kuba ari umuntu utaye agaciro, kandi mu bigaragara yari agafite. Hanyuma rero akabyicarana, nuvuga ngo niba ibibembe byari byarafashe mu mbavu, Naaman yabyambariraga ikote. Muramureba Naaman rya makeya, umugabo w'ingabo yambaraga rya makeya, yambaraga irihenze kandi ryiza. Intebe yayicaragaho nayo, ariko akayicaranaho ibintu. Birumvikana ko nawe yafungaga karuvate, ariko atari umurimbo cyane, ari no kugira ngo aho bigera hatagaragara. Mbabaze, Naaman byaramworoheraga iyo habaga hashyushye, icunzwe cyaje, abandi bafunguye ishati, Naaman byaramworoheraga. Nubango kandi ikibazo ntibyagarukiye aho byari bigeze gusa, uko umunsi washiraga n'uko undi wazaga, Naaman icyubahiro cyiyongera, niko n'ibibembe byakuraga, indwara igakomeza ikagaragara, we akayibona akabona ko yashize. Ariko nubwo yashize akagerageza akabyomekaho n'indi fomu z'akazi n'amapeti yari afite akayashyiraho, hanyuma agatambuka, abantu bose bamubonye bagatera amasari, abandi bakayikubita imbere ye bakavuga ati komera mutware. Ariko mutware ugize gute? Urwaye, uhishe ikintu gikomeye kandi ikibazo cyacyo gikura. Naaman rero nawe yendaga kubibwira, ni nk'uko nawe hari ibintu ubushobora kuba uryamyeho ureba ukitegereza ukabura uwo wabibwira, ukajya uba wumva ni ibyawe, ariko ntibyakubuza kuririmba, ntibyakubuza kuba mu materaniro, ntibyakubuza guhanura, umwuka wera yaje, ntabwo byakubuza kubwiriza. Oya, ariko icyo kintu kimeze gityo uhisheho, nagira ngo ngutangarize amakuru y'uko gikura, kandi kugihisha biravuna kuruta kukivuga. Naaman rero abaho ngaho aragerageza, icyocero yarakihanganiye arabyemera, umunuko w'ibibembe yarawihanganiye arawemera, kubabara atabaye yarabyihanganiye, ariko ibyago bye byakwitwa n'amahirwe ye, aza kugira ikibazo bya bintu yari amaze iminsi ahishe biryanga guhishika. Kamabwire ko guhisha ibyaha biravuna. Uzi ko icyaha uhishe kikunyuza inzira utashaka kunyura. Iyo umuntu ahisha icyaha avuga amagambo atashakaga kuvuga. Sinzi niba mubizi, muzareba abantu birarira,
Muntu wirarira avuga ibintu atanashora bitigeze no kubaho bitazanabaho iwabo. Ariko akagerageza akabyirarira akabivuga kugira ngo abantu barebe ko bamubona mu yindi sura hari wenda itari yarimo. Niko n'umunyabyaha ajya mera. Umuntu yishe ibyaha ashobora gutanga ibiguzi agatanga ibintu bye byose kugira ngo agaragaze ko ari umukiranutsi. Mbere y'abantu ashobora kuza akabagurira ibafure, akabagurira ibibyuma, mbese akagerageza agatanga amafaranga ye atari uko agamije gukorera Imana no kubona umugisha, ahubwo ari ukugira ngo imbere y'abantu agaragare ko ari mwiza. Nyamara ubwo bwiza bwe hari ibindi bintu ashaka ko mutazabona, ariko ibyo bintu ntibishika kuko birakura. Munashobora kujya imbere y'abantu akavuga amagambo menshi akagaragaza ko ari umuntu mwiza, rimwe na rimwe akanasebya abandi mu rwego rwo kugira ngo ahari yerekane ko yaba umuntu mwiza, ariko ararushwa n'ubusa. Izo mvune zose yikoreye arigora. Uhisha ibicumu bye ntazagubwa neza. Igihe kigeze rero buriya rero abantu barareba, ntuzagire ngo abantu ntibareba. Abantu barareba barakwihorera ariko bakabireba. Bukeye rero dore byaguye umugore umugabo yagise, ariko byaje kumuviramo n'amahirwe. Bwaracyeye sinzi uko umuja yamubonye, namwe nimunyumvire. Amayisikoti yo ntiyabibonye, cyokora wenda umugore yari abizi. Ariko arangije ngo umuja nawe bari barananyaze, si n'umuja w'umusiriya, ni umuja ngo bari bariteye igitero cyo kunyaga. Bageze mu Isirayeli banyagayo uwo mukobwa ngo baramuzana bamugira umuja wa Mukanamani. Hanyuma uwo muja rero utarinda amaso utajya yihangana baramubonye ngo amubonye aravuga atayiwe, mbega databuja n'icyubahiro, mbega databuja n'igitinyiro, mbega databuja abantu bahunga, mbega databuja burya ntariho. Ni umubembe yarashize agenda yararangiye, burya arwana intambara yiwe yaramutsinze. None Namani turamugira dute? Imana idufashe cyane. Ngo ntiyihangana, sifa kwa Mungu, ntiyihangana. Uyu muja ntiyihangana. Nahoze ntekereza ndavuga ntumenye uyu muja ari umwuka wera. Umwuka wera niwe ujya tureba akavuga ati ariko nubwo aririmba burya byaramurangiranye, nubwo mumubona akomeye burya ntariho. Yewe yicaye mu ntebe y'icyubahiro ariko ibintu agagaranyamo biragatsindwa, kandi ntiyihangana. Arabivuga umwuka wera iyo yabibonye, arabivuga. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ngo arabireba, sinzi iminsi yihanganiye umwana w'umukobwa, ariko arangije aravuga ati mabuja nashaka azankubite, ariko ndabivuga. Arambaza uko nabibonye ariko ndabivuga. Ngo aragenda aramwegera amubwira atega mabuja hari amakuru namenye, sinzi niba nawe ujya uyamenya. Undi ati se ni ayahe? Ati burya nabonye ko databuja ari umubembe. Ariko yaba databuja, sifa kwa Mungu, yemeraga nkamugira inama akajya mu Isirayeli agahura n'umuhanuzi. Imana ishimwe, yamukiza ibibembe. Oya, gukomera kwe kwazagira ishingiro uko yajya ajya mu bandi none hakishima akagubwa neza. Ariko ubundi namwitegereje nabonye atagubwa neza na biriya bibembe afite. Buriya byafashe iminsi kugira ngo uriya mugore azemere kubivuga. Bwa mbere sintekereza ko atacyashye uriya muja ngo amubwire atari ko ibyo warabibonye hehe, ninde yakubwiye ko ari umubembe? Ni nka kwa kundi umuntu wabwira batari ko nyamara iyo turebye tubona usambana. Iyo turebye tubona amakuru akuvugwaho urasambana, gahita avuga nabi ati mujye munamenya yuko icyo ari icyaha gihanwa n'amategeko, kufata umuntu mukamusebya. Bagusebya batagusebya urabizi. Nubwo wabyita igihanwa n'amategeko, ariko igihanwa n'amategeko cyane si ukubivuga, igihanwa n'amategeko cyane ni ukubikora. Kandi ay'isi yahanira abantu kubivuga, ariko ay'ijuru azaguhanira kubikora. Umva, uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza. Kandi uko ingeso yawe ikura, ubusambana n'abasirimu bagenzi bawe, ejo uzasambana n'abayaya bazabivuga. Ubusambana n'abakuru, ariko hari igihe uzafata abana bajya kukurega ku imyaka itarishyitse. Umva nkugira inama, hari amakuru mu Isirayeli hari umuhanuzi
umusanze yagukiza ibibembe. Imana ishimwe cyane. Biriramuga ngo iminsi iragera baza gufata icyemezo. Na mukanama naramwegera amubwira ati namenye amakuru akomeye, uziko bya bibembe bya abantu babize. Nubwo bihisha, nubwo nakugiriye ibanga nkaribika nkariryamaho, abandi bagutinye igitinye rufite nta wabivuga, ariko reka nkubwire amakuru burya byaramenyekanye. Hano mu rugo nta utabizi, na wa muja mwavanye mu Isiraheli arabizi kurwaya ibibembe. Ubaye Namani wabigenza ute? Waseba. Yarasebye yumva aramwaje. Tiko ko arabizi? Atabizi. Yabibwiwe nande, nange sinzi uko yakubonye. Ariko yarambwiye ngo urwaye ibibembe yarabibonye. Ariko yongeyeho n'irindi jambo. Aravuga ngo mu Isiraheli wabo. Haleluya. Hariyo umuhanuzi wemeye ukicisha bugufi ukamusanga yagukiza ibibembe. Nakunze Namani. Mubagabo nakunze Namani arimo. Uti wamukunda iki? Haleluya! Wera uyu munsi yamenye ko babimenye. Ntabwo yongeye kubihisha. We wenyine niwe wasanze umwami shebuja. Aramubwira ati databuja, ubwo ujye undeba ndi igihangange abantu bantinya. Buriya nambariye ku bintu. Haleluya. Nambariye ku bintu ufite ibibembe. Ubu nararembye, nkuyeho wakwiruka, nkuyeho iri kote wahunga. Burya njye ngerageza guhisha umwuka wabyo, ukabona twicaranye sindi umuntu. Nararembye, narangiye, sindiho, meze nabi, ndambiwe guhora mbihisha. Ariko reka nkubwire amakuru atuma ntabihisha. Namenye ko hari ahantu hari umuti. Reka ntangarize abantu bagendera kuri ibyo bintu, mbabwire ko burya hari umuti. Sefa kwa Mungu, hari umuti. Ubwoba nibushire hari umuti. Ni wowe uri bwigirira nabi, ariko ubundi umuti warabonetse. Mu Isirayeli hari umuhanuzi wakwemera kujyayo yagukiza ibibembe. Namani aramubwira ati mva nyagasani, ndasaba urwandiko rw'inzira kugira ngo njye mu Isirayeli namenye ko ariho nakirira ibibembe. Ntiyigeze anavuga we ko ari umuhanuzi cyo kuramenye ko mu Isirayeli yakirira ibibembe. Bibiliya iravuga ngo umwami yandikira umwami w'Abisirayeli ngo aramwandikira amubwira ati nonaha nkoherereje umugaragu wanjye Namani ngo nakugeraho umukize ibibembe. Hari igihe abantu bashakira umutaho utari, ntabwo ari uri. Yari abantu bambese bashaka gukizwa gisirimu, nakabamo. Agakiza ka gisirimu ntigahari, akabatindi nako kabakiri. Inzira banyuramo bakizwa iraso. Abize n'abatize, umurongo wo gukizwa ni umwe. Nta gukizwa mu Cyongereza, nta no gukizwa mu Kinyarwanda, byose ni ugukizwa. Ni inzira imwe gusa. Mana ishimwe. Bibiliya ivuga ngo arangije rero agenda n'icyubahiro cye, yumvaga ibwami bari bumwakire, ngo agezeyo atanze urwandiko, umwami w'Abisirayeli ngo aramureba. Amaze kumureba, igisubizo yatanze ni ugushishimura imyenda. Aramubwira ati ubu murabona uyu muntu atatwiyenzaho? Ni njyewe Mana. Ninde wabonye washobora gukiza abantu ngo bakibivuga? Mwami wa ngo Elisa ahantu yarari yumva ishyano ryabaye ibwami, aravuga ati ariko se uyu mwami we bitebye? Ninde wamubwiye ngo ishishimure imyenda? Ngo amutumaho intumwa aramubwira ngo ohereze uwo musiriya. Haleluya! Mwohereze, mubwiraze. Hari amakuru ari bumenye atigeze kumenya. Aramenya ko mu Isirayeli ahangaha harimo Imana. Haleluya! Hari Imana, hari ararimenye. Mwohereze ku muhanuzi. Nuna mbere hose watanze umuti, ntiyamwohereje ku mwami, yamwohereje ku muhanuzi. Naze araza rero ngo aze, yari azi ko mbese hari agakiza ka gisirimu byibura hari. bari bumurebere mu rwego arimo. Vana iby'urwego rwawe aho. Nta munyabyaha w'umusirimu baho, abanyabyaha bose bakwiye guca bugufi. Inzira yo gukizwa ni ukwemera kuri umunyabyaha. Ari abantu bazanye ibintu bose by'ubusirimu.
ariko ngo namwe ngo nimukazane ngo ibintu byo muri 80 uretse no muri 80 no muri 70 umuntu wa mbere wacijijwe mu Rwanda uko yacijijwe niko no muri 2020 agomba gukizwa inzira yo gukizwa nimwe na modernization ihari ntatera mbere mu gukizwa rihari uko umuntu yuzuye umwuka kera niyo munsi niko akwiye kuwuzura bibiri bivuga neza yabanga muzara menyera kumbuto zabo imbuto zabo zirabaranga uko asa ni nako basaga batambara inkweto uko asa ni nako basaga haleluya yeah ataragira inzu zirimo sima uko basaga ni nako basa sifa kwa Mungu kukwihamagara rihindagurika ngo ihindurwe nibihe ni Imana yo kwiringirwa izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ngwaraza ageze nko kwiremba hariya hari abantu rwose nimukatugure si ngombwa kwirirwa udushakisha si ngombwa nababwira ngo muzaze mubashake barababesha nacyo babafasha keretse kubabwira aho biri aleluya ngahageze Elisa baramubwira bati wa mugabo yaje niba yaje se muragira ngo mugire mumubwire mumubwire amanuke hepfo muri Yorodani arashaka wiki icyo ashaka si ugukira ibibembe bati mumubwire rero ngo niba ashaka gukira ibibembe nta bindi bitabo byanditsemo ni ukumanuka agakemera n'aya hepfo akajya muri Yorodani akibiramo kangahe karindwi ubaye n'amani uriya ntago wagaya n'amani cye n'abantu namwumva impamvu namwumva abasiriya bose baramwubararaga ntibamwubararaga ariko ikibazo cya n'amani nanone yari yivuyemo ibibembe nyine none se ko yari yavuze ko abirwaye ari busubireyo bamwicaze kuri ya ntebe se mwaravuga ariko uyu mugabo ya nibura yagenekereje akumva umuntu abwira uwo ari we muntu w'umubembe se mu Isirayeli avuze iki erega buriya nta cyubahiro cy'umunyabyaha imbere y'abakirisitu nta gihari rwose n'ujya ubona bakwihoreye ntukagire ngo barakubaha keretse abasa nawe barimo bagera ikirenge mu cyawe ariko abandi bo hawe namba hawe namba dore impamvu badashobora kukubaha iya mbere haleluya bazi ko agakiza kabo gaturuka ku isumba ryose wuzi ko bakubahira umuceri wabahaye babizi neza ko nta mpuhe ugira kuko nta munyabyaha ugira impuhe buriya ni Imana yanyuze mu nzira ishaka kunyuramo sifa kwa Mungu kuko iyuza kuba n'undi wari ufite impuhe iminsi baburaye wari uhari kuko utaje se ni cya kabiri wabahaye uwo warya ijoro rimwe ni wabahaye uwo warya iminsi yose wakemuye ikibazo cy'ibiryo by'ijoro rimwe ntiwayishyuye minerivare z'abana bose ikimenyimenyi kandi n'ubundi baraciga amaboko y'imana biringira ntaradeha kwirirwa rero wiyemera gabanya umwiyemero wiyambura ibibembe kubera ko n'ubundi nta gitangaza gihari keretse abasa nawe niwo bimuye uwiteka ariko Yeremiya arahantu aravuga ngo havunge umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye mu mutima kimuri uwiteka amasezerano yaravuga ngo azahwana n'inkokore yo mu butayu ikintu cyiza n'icyiza ntazakibona ngo azatura ku gasi abiringira abantu niyo nzira murimo mujyamo kandi benshi mugeze kure ariko aravuga ngo hahirwa umuntu wizera uwiteka uwiteka akamubera ibyiringiro ariko mwavuze ngo amen azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi ngo gigashorera imizi yacyo mu mugezi icyo giti ntikizigera gitinya amapfa amapfa azaza ariko ntazatera ubwoba mana ishimwe haleluya muri ijana 67 avuga ngo Yesu niwe nihishemo ngo yambaye ubuhungiro avuga ngo ntacankuramo amahoro kuko ku manywa mbere igicucu akambera itara nijoro mu mvura mbere ubwugamo ntabwo imivi ntembana avuga ngo ntazago byantera ubwoba nta mwanzi wese wankanga aravuga ngo soza ntabwo nzavaho Yesu ari nawe ntazampemukira Imana ishimwe aravuga ngo azambera ubuhungiro aravuga ngo umwami ni igitare gikomeye naramubonye yambereye ubuhungiro Imana ihabwe icyubahiro
Imana nihabwe icyubahiro. Yambaye ubuhungiro. Imaka ziravuka rero Elisa yari yatanze umuti. Reka mbabwire. Ntimukirirwe muza mutubaza ngo ariko ngo ubwo niko byagenda koko. None se uragira ngo tukubwire uko byagenda gute. Bibiliya yivuga ngo iki? Iravuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ibyo byanditswe tutarabaho, ntidufite umwanya wo kubihindura, ntitwanabishobora. Ni amagambo yahumetswe n'Imana. Kandi kavuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bimva imbere. Mwijye gukora neza mwanjye gukora nabi. Imana ishimwe cyane. Niba rero uko bimeze ibindi dushakaho ni ibihe. Bibiliya yavuze ngo uhisha ibicumuro bye ntazagira gute, ntazagubwa neza. None uguwe nabi kubera ibicumuro byawe. Umuti wundi deliverance yindi baguha ni iyihe? Jambo ry'Imana rivuga ngo cya uko ugomba kubigenza. Nuko ubyatura warangiza ukagira gute, ukabireka hanyuma ukababarirwa. Nayo makuru nayandi. Namanira ngo arangiza aravuga atariko inzuzi ziwacu abana na papa ntibaruta biriya biziba byo muri Yorodani. Ubu koko urabona ndi umuntu wo kujyamo jyewe nkajya kwibiramo. Ngo atangiye guhindukiza igare ngo agende, abasirikare bari kumwe nawe baramubwira bati databuja, uretse gace tukubaza. Hari ibibazo bibiri. Icya mbere, iyo umugabo agusaba ibiguzi byinshi ngo ukire ibibembe ntabwo ajya kubitanga. Icya kabiri, niba umuntu uri muri Yorodani wangiye iki kujyamo? Abona icyubahiro cyamuvuyeho, arangije ngo amanuka muri Yorodani. Niba yaramanutse aseka simbizi, niba yaramanutse arakaye, ibyo ntabwo ndabimenye. Icyo nzi ni uko yabonye nta yandi mahitamo ahari, abona gusubira Isiriya n'ibibembe nta kintu bizamumarira. Kandi abona nanone umuti ari kujya muri Yorodani. Aravuga ngo ko ndambiwe ibibembe, nkaba mbonye umuti muri Yorodani, none ndabigenza nte? Ndajya muriro. Elisa ntiyigeze aza. Elisa ntabwo yigeze agira gute. Aza. Namani yaravuze ngo nari nzi ko aza ngo akarembarembye ibiganza ku bibembe. Nta mwanya uhari we. Ni ukuri ujya kubemba nta muntu wabigizemo uruhare, ni ibyawe. Umuti uri mu maraso ya Yesu jyamo, nutajyamo birakureba. Gumana ibibembe byawe, gumya wibone. Erega reka mbabwire, ubizi neza ukuyeho ibyo abantu bavuga. Wowe ubizi neza kubembye. Urabizi ko uri umunyamushiha, urabizi ko uri umunyamahane, urabizi ko uri umunyeshyari, urabizi ko wangana, urabizi ko usinda. Ibibazo byabaye ibibazo ngo bise ngo nibi nabyo ni inzoga. Wagira ngo umunsi ubatizwa ntiwari uzi gutandukanya inzoga n'itari yo. Ibyo wari ubizi, urabizi ko ubembye. Noneho ubwo ubizi ko ubembye, n'ahandi agakiza akabonerwa ni ukwemera ukajyamo. Bibiliya iravuga ngo aramanuka. Erega no kujyamo ntibihagije, mwari mubize. No kujyamo ntabwo bigize gute? Abantu bafashe ibyemezo bahindura amadini, baraza bigishwa igice, barangije barabatizwa bagira ngo biracyamutse, aho kugira ngo bareke ibyaha binjira mu makorari, abandi bajya mu mihamagaro runaka. Ntabwo bihagije, ni karindwe. Aleluya. Ajyamo bwa mbere aribira, yibirutse ngo asanga biracyariho. Asubiramo bwa kabiri asanga biracyariho. Ajyamo bwa gatatu asanga biracyariho. Agira gatandatu asanga biracyariho. Ariko nubikora uko byategetswe, sifa kwa Mungu, uzaza ufite amaturo yishimye. Ngo yibiramo bwa karindwi ngo azamuke umubiri umeze nk'uruhinja, umunezero uramufata. Haleluya! Yumva amahoro atigeze agira. Muri ibyo 74 mu ndirimbo zo gushimisha Imana yavuze ngo kubu, sifa kwa Mungu, njya ngira amahoro mu mutima nyawe na Yesu umukiza. Aravuga ngo atemba nk'uruzi ngo abisi ntibayazi. Aravuga ngo icyampa n'Imana ava muri Yorodani bwa karindwi, yazamutse uwinjiye muri Yorodani atari uzamutsemo.
ngo asohoke azamuka agaruka none hajya gushaka Elisa amubwira ngo muntu w'Imana uyu mwanya none ufite amaturo nagira ngo ngushimire hirya ye wa mujinya ariko azanya amashimwe hirya ye hirya yubwiyemeze amenye ko kwiyemera n'ibyaha nta gaciro ahubwo hirya yaryo kwemera kumva icyo ijambo ry'Imana ritegeka kwemera kumva icyo umuhanuzi yamubwiye no kugishyira mu bikorwa aseruka muri Yorodani abaye umuntu mushya ngo asohoke azanye amaturo Elisa amubwira ati reka da ikorera amaturo yawe ugende subira iwanyu ugende ubabwira ngo mu Isirayeli hari Imana igira gute ikiza burya mbere y'amaturo utanga Imana ikeneye kuyamamaza ni kumuririmbyi yaririmbye aravuga ngo numara kumwemera nk'umukiza uhamye mu bandi ibyo yagukoreye usabe n'Imana ibahishurire Yesu bahabwa ubwo buntu wahawe nawe ariko niba warakize niba warakize hari umuntu wabwira ko wakize ntabwo wabishobora ahubwo impamvu utabishobora kandi ni uko intwara wajyanye muri Yorodani wavuyemo utabigenda uko byagenjwe hanyuma utabikoze uko byagenwe iyo winjiranye muracyayisohokanamo n'uyu munsi baracyabizi kurwaye wababwira ko wakize kandi utarakira Bibiliya ivuga ngo uwo mugabo aramubwira atoya buriya njya mbabazwa n'abakozi b'Imana bibona nk'abatindi dufite ibintu bikomeye haleluya dufite ibintu bikomeye ayiwe Imana ihabwa icyubahiro hari ibintu abantu b'Imana batunze Pawulo yabivuze ngo dufite ubwo butunzi mu nzabya zibumba ngo kugira ngo imbaraga zibizisumba bingahe byose yavuze amagambo akomeye aryohera cyane yavuze ngo nicyo gituma tudacogora ngo naho umuntu wacu w'inyuma asaza ngo ariko umuntu wacu w'imbere ngo ahora ahinduka mushya uko bwije n'uko bugize gute ukeye yigiye hepfo yavuze ngo dufite amakuba twebwe dufite amakuba impanda zingahe zose ariko igitangaje haleluya ntabwo dukuka umutima nubona ukuka umutima ni ikimenyetso cy'uko gifite indwara aravuga ngo turashobewe ariko ntitwiheme ariko mwavuze ngo amena aya magambo mushobora kuba mutazi kuyatandukanya umuntu ashobora gushoberwa rwose kubera ko amaboko ye ananiwe umuntu ashobora gushoberwa rwose kubera ko nta butunzi bugaragara afite umuntu ashobora gushoberwa rwose umurabyo ukabona nta bundi butabazi ariko uyu muntu umwitondere iyo atihebye iyo uyu muntu yashorewe ariko ikigutangaza ukabona ntiyihebye haleluya birashoboka ko umuntu yashoberwa ariko ntiyihebe mani shimwe ntabwo birangira kuri uyu muntu ushobewe mukristo yaza mu gikombe cyitwa mucisha bugufi arwana na Apoloni bararwana bararwana ngo Apoloni aza gukubita hasi mukristo ngo mukristo agukubire n'inkota ye uyu mwanditsi yavuze ngo yibwiye ko asa n'ahapfuye ariko sifa kwa Mungu haleluya yarabaye ngo ushobewe rwose kuko inkota yarwanishaga yaramaze gutandukana nayo wareba koko yakabaye ibyiringiro bishize ariko reka nkubwire kuri aba bantu sifa kwa Mungu haleluya haracyari imbaraga z'ibyiringiro zituruka mu bintu bitagaragara izo mbaraga ngo nizo zitwa imbabazi z'Imana ngo yari amaboko asingiye inkota ye ngo acumita Apoloni
kubera ngo wa mwanzi wanje we we kunyishima Yesu ningwa ningwa uku kugwa nagaro gukora ibyaha ntimuzabyitiranye ntabwo ari gukora ibyaha n'ahantu umuntu agera akabona afite intege nke akabona ibyo yiringiraga mu nzira birashize akabona ibyo abantu bamusezeranije birarangiye akumva nawe asa naho atuye kure y'Imana harya Pawulo yavuze ngo iyo turi iwacu mu mubiri cyangwa tudahari tugerageza kunezeza Imana binyuze mu kwizera haleluya akavuga ati nubwo bitagaragara ariko hirya y'ibi hari Imana ntabwo ari ukugwa ko gukora ibyaha hari abantu babyitiranya ntabwo ari ukujya gusambana hajya umuntu ageramo rwose neza neza intambara ikaba nyinshi akagera ahantu ubona n'abantu bamuhaye akato yewe n'ibyo yakoraga akabona atashobora kubona ahabikorera ariko igihe akaba agifite izindi mbaraga zihishwe ahantu mbaho urugero se reka tuvuge Yobu sabura ntibyari byamurangiranyira banamushinjaga ibyaha bakabimwemeza nawe yageraho ndetse akumva umutima we urashaka kubyemera ariko yagera ati oya sinemera ko muvuze ukuri ubugingo bwanjye buracyari buzima haleluya ubugingo bwanjye buracyari buzima bakongera bamurembya akavuga ati ariko mwebwe mushobora kuba mwarize ijambo ry'Imana nawe umuntu ari mwiza afashe igihe mu ntambara n'iminsi yo n'inti y'ukorera ibihembo y'igihe akavuga ati ariko ubundi umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi icyo gihe cyuzuyemo umubabaro agacanyuka yarangiza agapfa akababwira ati ariko rero reka mbabwire ikintu kimwe ariko mwavuze ngo amen ahubwira ngo araga haracyariho ibyiringiro ibi bintu ni ibintu bitunga abantu b'Imana nigeze kugira ibibazo igihe kimwe ari ntuye mu gatsata imaze igihe gitoya nshatse umugore naranabyaye kandi abantu benshi ba hano turaziranye noneho ngira ibibazo kandi mu miterere yanjye ubundi sinzi gutanga ibyifuzo kugira ngo nzavuge ngo uzansengere biragoye si ubwo uzansengera njye nkora iki ndabizi neza ko umuntu mu kibazo cye niwe nyiracyo iyo ngiye mujya mwirirwa muvuga murata umwanya uriya mwanya wirukanka ujya gushaka abahanuzi iyaba ufata ujya imbere y'Imana Imana kuri twese ni data wa twese haleluya hanyuma rero ndasenga ibyifuzo ndabisengera mbona ntibivuyeho mbonye bitavuyeho mbona ko Imana ibifitemo iki uruhare kandi nayoboraga amasengesho noneho umudamu umwe twasenganaga we yari abizi ko ari inshuti yanjye cyane araza arambwira ati ngiye kugusengera Imana iguha akazi ndamubwira nti ngaho genda ushyiremo imbaraga aragenda nyine ajya kunsengera uko asengera mbona akazi ibibazo byo bikiyongera ntayine narabisengeye byaranze kandi buriya ntimuzagire ngo ibintu byose mwaje gusengera bizemera hari ibitazemera hari inzira mugomba gucamo wenda Imana nifasha nkabona umwanya nzabibabwira ko hari inzira mugomba gucamo niyo mpamvu muri imyaka 2027 yavuze ngo waba atinyutse ibyago bingahe byose naza akurikira umwami Yesu ntacyamurekesha iyo migambi ye rero murashaka kuzagira isi ijuru Yesu yavuze ngo iki yaravuze ngo jyewe aya magambo nyababwiriye kugira ngo mu isi mugire umubabaro ariko muri njye mugire amahoro amahoro tugira ntabwo ari ayo mu isi ni amahoro dukura muri haleluya muri Kristo Yesu ayo rero ushobora kuyagira ushonje ushobora kuyagira ukennye ushobora kuyagira udafite aho urara ushobora kuyagira abantu bose bakuvuga nabi ni amahoro umuntu atunga isoko yayo yaturutse muri Kristo Yesu nayo utegereje ngo nubona ibi uzabona amahoro ntayo ibintu byose biri mu isi byikoreye umuruho kandi umuntu wese ubifite arawikoreye abafite abana nta muruho mufite n'abatabagira murawufite
wakubwira abafite akazi ntibasinzira n'abatagafite namwe n'intimba byose birahari rero none urya manu n'urya ibigogo n'uhinga agasarura bose barusha kimwe wampa mukanyumva nabona mutangiye gusinzira reka nze nsoze ese ubundi yose indwara umuntu w'umugabo ugasinzira mu rusengero ugira ngo buriya ni ububyutse bwo ntago wakwemera ko ntago wakwemera ko nubwo utabyemera ko hari ikigusinziriza kirazira kikazirizwa ko umuntu yasinzirira ku meza ariko ameza y'imana mukayasinziriraho ni ubumuga kandi buzagenda bukuri umusaruro muzasohoka mu rusengero imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane hanyuma rero uwo muntu ajya kusengera hari ku wa gatanu nawe waraga amasengesho ngeze ku rusengero imana inyitiriza imbaraga yo kabyara buriya hari ukuntu imana igutera inkunga mu kibazo icyo ari cyo cyose inije imbaraga turasenga bigeze saa saba numva umwuka wera araje mbwira abantu ni mwese abantu mwumva mufite ibibazo byinshi byabarenze bibananiye umwuka wera yemeza ko abantu muza mugapfukama hano kandi tukabasengera barapfukama bose ndabasengera mbarambikaho ibiganza numvaga umutima wanjye unezerewe kuko ikibazo nari ndimo nari namaze kugisumba nakirushaga imbaraga ndabasengera wowe yari yicaye mu iteraniro aricara arandeba harandeba iteraniro rirangira arambwira ngo ngwino nkubwire ndagenda arambwira ngo imana nta kazi zampa ati niko yakubwiye se atoya ntabwo ariko yambwiye ariko nabirebye mbona ntako izaguha aba yongeye iryo umugore wanjye yambwiye arambwira ngo imana niguha akazi uzabwiriza ryari nyamara ndavuga ntubuhanuzi nta kazi kweri ndabyemera ariko nkorera imana yarampamagaye haleluya imana yarampamagaye ntabwo rero nari ngendana ijambo navuga ngo turashorewe ariko nitwihebye yewe reka mbabwire nugira n'ibyago satani akaguteza akagufata akakugira inkunga yo kujya gukubita abantu b'imana hasi uzamenye ngo akazi ukoze ntabwo kazagira umusaruro kubera ko dukubitwa hasi ukabona twagezeyo ariko ntidutsindwa rwose haleluya ntabwo dutsindwa rwose niyo mpamvu kuturwanya uba ufite ikibazo reka da ntabwo dutsindwa rwose ese ntidutsindika imana ibahe umugisha n'amani rero aravuga ati jyewe nk'umuntu w'umugabo ubwo umuti wo gukira ibiramba ari ukujya muri yorodani icyubahiro nicayemo ntacyo cyamariye amasaruti bantereye ntacyo yanyunguye yewe abanyubashe n'ingamba narwanya nkatsinda ntacyo zamariye none icyemezo nakibonye ni uguca bugufi ninjira muri yorodani nkibiramo karindwi nkavamo umubiri wanjye umeze nk'uko nk'umwana muto bibiri iravuga ngo arangije n'amani yinjiramo n'amani namukunze cyane uti wamukundi iki yahaye agaciro inkuru z'agakiza haleluya hari inkuru z'agakiza wumvise kwiye kuziha agaciro reka mbabwire kandi nyankunda kubibwira abantu hari igihe tuba dufite ibyifuzo ariko bitari ngombwa rwose impamvu biba bitari ngombwa hari igihe ibintu dusaba tuba tutabikwiye munyemerere nishaka ndasoreza aha dusenge ubundi umuntu wese kugira ngo umugaburire aba afite ikintu amaze turabyemeranyaho ntimuzambeshe ko mukunda abana banyu cyane impamvu mubitaho ni ukugira ngo namwe bazabiteho mushaje none se ndababeshera uzarebe iyo mugiye gutwerera
Ayo mutwerera abakene nayo mutwerera abakire arangana. Amesha abaya bake. Nibo bari bayakeneye. Impamvu si ukundo ni ukugira ngo nabo bazabishyure. Babone ko ngo mwabahaye iki agaciro. Ubwo ntago mwa muri mu mucuruzi. Ntago umwambaye kubera ko mufite imbeho. Hari abambaye kugira ngo abantu babarebe ngo batabanyuzamo imijisho, hari ukuntu mbese murimo mwikavaringa ngo mwishe. Ibyo byose rero mukora, Imana si we muswa wafata ibintu ngo ajye ajugunya mu bantu badafite icyo bamumariye. Ubundi wo kuyusaba Imana ngo ikugaburire neza ubona ubikwiye. Ibyo urya byo wakubaza wasanga ubyishyura. Umusaruro Imana igufitemo muri iyi minsi ni uwuhe? Niba Imana nta musaruro igufitemo, warangiza ukajya imbere y'Imana ugakotsora uvanga Imana ngo mpa nibi ngo mpa nibi ngo mpa nibi Imana ngo mpa nibi, uragira ngo ibiguhe ubimaze iki? Wowe ibyaha byanze kukuvamo. Ndeka mbabwire mu bintu bijya bituma Imana iteza ibyago. Nigeze usoma muri Bibiliya irambwira ngo Imana yateje mugiga, iteza inzara ngo iteza gikongoro ngo n'umurima ngo n'inzige ngo kugira ngo irebe ko abantu bayihindukirira ngo ariko baranze. Reba nawe ibintu Imana yateje iwawe kugira ngo irebe ko wahindukira ukareka ibyaha byawe, hanyuma wamara kubeka ikareba ko yakubyaza umusaruro w'ejo hazaza. Ariko ibyaha wabihundarayeho urashaka ngo Imana ibyorose w'umutunzi w'umuntu w'umukire. Noneho ibona uko usohoza ubugome bwawe, ibona uko ubona uko usohoza inama zawe mbi, ibyari byarakunaniye kubera intege nke zawe, Imana igutiza imbaraga ujye kubisohoza. Ukwiriye kwemera ugaha inkuru z'agakiza ukaziha agaciro warazumvise. Imana ishimwe cyane. Reka soze dusenga Imana. Haleluya. Biriya yavuze ngo uwishyira ibicumuro bye ntabwo azagubwa neza. Umva nkubwire, wenda baguhanurire, wenda bakurambikeho ibiganza, wenda bagukorera deliverance, ujye mu materaniro ayo ari yo yose, ariko ijambo ry'Imana ryerekanye ko mukobwa wishyira ibicumuro byawe, mugabo wishyira ibicumuro byawe, mubyaye uri muri iri teraniro uteraniye ku bicumuro n'ibyaha ugendana, nagira ngo nkubwire ko bidahishika. Hari iminsi bizageraho bikurusha imbaraga bijya hagaragara. Niko byagendekeye Dawidi. Dawidi ntabwo mubizi byiwe. Dawidi yari umugabo w'inyangamugayo akorera Imana neza, ariko igihe kiza kugera aza kugubwaho gitumo akora icyaha. Amaze gukora icyaha ntiyakihana, aretse kukihana icyaha kigaba amashami kigenda kibyara ibindi byaha. Murabyibuka ko yakoze ikintu gikomeye, amaze gusambanya muka Uriya atwise inda. Dawidi nawe ngo yashatse kubihisha, azana ibintu mbese by'amanyanga n'ibintu by'ubwenge n'ubuhanga n'uburyarya, aragenda arabizana. Imana ntiyamutera inkunga. Bukeye ngo none ashyiraho no kwica aragambana, yica Uriya umuja arabibona, Natani ngo arabibona. Maze kubibona aravuga ati yewe wa muntu twabona agacuranga aririmba, iyi minsi ye nuko yamubereye, none aha ngaha ageze n'uru rugero ahagazeho, reka tumusure. Natani ngo aramugenderera abanza kumucira imigani. Imigani Dawidi ntiyayumva, ariko arangije aca urubanza aravuga ati uwo muntu akwiye gupfa, ndetse akariha umwana w'intama kane. Bibiliya iravuga ngo arangije Natani aramubwira ngo uwo mugabo ni wowe, uwo mugabo wangana ni wowe, uwo mugabo wiba ni wowe, uwo munyeshyari ni wowe, uwo mugambanyi ni wowe, uwo munyamagambo ni wowe, yewe ushyushya inkuru ni wowe. Aramubwira ati ni wowe. Undi ngo aramubwira ati ayiwe nacumuye ku Uwiteka. Aramubwira ati none ndapfa. Arangije aramubwira ngo ya ntabwo uri bupfe, ntabwo uri bupfa, ariko reka nkubwire ikigiye kukubaho. Imana yagutoranije ikugira umwami wa Isirayeli, igukuye mu rugo rw'intama, iguha ibyari bikwiriye
ukwiriye byose niyo biba biceya iba yaraguhaye n'ibindi ariko n'icyo cyatumye ukora ikintu gisakuriya ukababaza umutima w'Imana Imana byarayibabaze nubwo itari bukwice ariko iraguhana harya Dawidi yaragishoboye kugihisha ariko buriya cyihana mbere agisamba na wenda gatumira Uriya yahagira akamubwira ati nakoze icyaha imbere y'amaso yawe no wenda agira ngo umbabarire wenda Uriya akagira ibindi bintu avuga bitandukanye n'ibyo Dawidi yatekerezaga ariko byibura aciye bugufi abanza gushyiraho amanyanga ngo yorose ntago cyoroseka nabonye icyaha gifite imbaraga zikomeye kandi nacyo nticyijya gikunda kuba hihishe nacyo ni igisirimu gishaka kujya ahagaragara ubundi urinda ugitwikira cyo kiziko cyambaye neza kirabizi ko kiberewe urinda ushaka kugihisha ngo bigende bite kirashaka kujya ahagaragara kandi kikakomaho kikajya ku mutwe wawe icyaha kigira ingaruka iyo wagihisha kigatinda kijya kisiga ahantu kihashenye cyasiga kihashenye kikahasiga inkovu igeze mbwira abantu ndababwira nti inkovu yanjye yo mu gahanga ingiye ubu nashobora kuyihisha murabona nayihishara ntabwo nayihisha iki ni ikimenyetso cyerekana ko jyewe nakoze impanuka muranyumva neza ubu rero sinahisha ko nakoze impanuka niko nahawe kugumya kubundarara ku cyaha ingaruka zacyo zizakuzaho kandi ntuzigera uhisha ko wakoze icyaha iyaba uyu munsi rero kitarakura ngo kigire ingaruka nini wari ukwiye kukihana ukakivamo Imana ishimwe cyane iyo yavuze ngo ubyihana akabireka ubyatura akabivamo Imana izamubabarira Bibiliya iravuga ngo Dawidi Imana iramuhana imuhanisha inkota mu rugo rwe abana ba Dawidi baricana baramarana iramubwira ngo nguhagurukirije ibyago bivuye iwawe Dawidi ibyago bihagurukiwe Abusalomu aramuhiga uzi ko icyaha gitesha umugabo agaciro agasigara nta jambo afite reka mbahe urugero Dawidi muzi ko byamubereye ikibazo yananiwe gukemura impaka za Munoni na Tamari yamusambanyije baraza barabimubwira Dawidi abura ijambo abuze uko abikemura witwa Abusalomu aravuga ati jyewe niba data adashoboye gukemura izi mpaka jyewe ndazikemurira abayisha Munoni ngo yica Munoni bibura gica baravuga bati uzi ibyabaye burya Abusalomu yisha abana b'umwami Bibiliya iravuga ngo Dawidi nanone abura ijambo Abusalomu arahunga ageze aho abantu baraza baravuga bati ariko buriya Dawidi mubona akigira ibitekerezo baza kumurezo na no kumuha gahunda baramubwira bati none bizagende bite turashyigikira uwapfuye cyangwa turashyigikira umuzima nanone ngo batuma kuri Abusalomu aragaruka Abusalomu ntiyagarutse akijijwe ahubwo yagarutse avuga ati ariko buzi ko viya ashaje wa musaza ntakizi gufata ibyemezo none dore kigiye kubaho rero ngiye kumufatira ibyemezo ahita ahaguruka ngo ategure abantu bajya kumwimika ahagurukira se mu ntambara ikomeye Dawidi yarwanye iruti ya Goliyati ni intambara yarwanye na Abusalomu yashoboraga kurwana atatabaye akagenda bagiye kurwana na Abusalomu ababwiye ngo muramenye uwo muhungu wanjye murebe uko mu mugenzi ni ukuwe kundi bari mu mugenzi yari yananiwe gufata ibyemezo kubera ingaruka z'ibyaha zamufashe ziramuniga ahinduka nta kintu ashoboye kubera iki icyaha cyaramufashe ingaruka zacyo ziramufata zimwambura ijambo mu bagabo ahinduka umuzezenge bitewe n'icyaha yakoze akadishira nagira ngo dusenge Imana ukwiriye kwemera ibyaha byawe yesu abantu bavuga ngo nimwiyuhagire mwibaneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bimve imbere mwanjye gukora nabi mwijye gukora neza Imana ishimwe cyane Imana ikeneye ko abantu bahinduka bakava mu byaha byabo kuko ibyo byaha nubwo bimeze bityo bitwikuriye mu maso y'Imana imbere y'izatubaza ibyo twakoze umwijima ntacyo yihisha kuba mu materaniro Imana izi ibyo turiho Imana idufashe reka nsoze dusenge Rasheli yigeze ahisha ikigirwamana kiwa aragihisha rwose pe aragihisha ntiyagira ukibona ariko kucicarira ntibyatumye n'umuvumo wa Yakobo awicarira muranyumvise yicaye ikigirwamana cyase Isara gishaka ntiyakibona Yakobo ntiyarazi ko yakizanye bakeba ntibari bazi ko yabizanye arabijyana ariko Imana ikoresha Yakobo iravuga ngo umva umuntu ufite ibigirwamana byo kwara abantu ntakagere muri gakondo ya data uwo muvu
umuvumo we ntiyari kuwicarira. Reka nkubwire ko icyaha cyuragihisha, ariko nagutangarizaga ko ingaruka zacyo zo ntabwo uzazicarira, zizaguturikana. Yakobo Rasheli ngo aragenda abyara Yosefu, amaze kumubyara yigiye imbere atwara inda ya Benyamini awana nayo, bitewe n'iki? Ntiyashoboraga kurenga umuvumo Yakobo yavumye. Nagira ngo dusenge Imana, uhishira ibicumuro bye ntazagubwa neza, ari kubyatura yarangiza akabireka azababarirwa. Ndumva twasenga Imana. Imana nibampera umugisha mu izina rya Yesu, amen. Nagira ngo ndareke mupenzi yigira hino hano adufashe gusenga Imana. Nari maze umwanya ntekereza icyo ngiye gukora, nari ngiye kugusenga gusa nkarekeraho, kuko sigaye mbona hari igihe tubabwira ibintu bikitwa imihango, kandi njyewe sinkunda imihango. Ntabwo nkunda imihango. Tumaze igihe kinini tubwiriza tukabwira abantu ngo nibahaguruke, bagahaguruka ariko ntibahinduke. Ubu rero hari igihe mba numva ntakirirwa n'abahagurutsa, ariko mukwiye kwihana mukava mu byaha. Ibyaha ni urubori rw'urupfu. Hari umuntu wumva afite ibyaha abana nabyo, akaba abizi neza ko abana nabyo, akaba abizi neza ko ibyo byaha abana nabyo, ariko akaba yumva ashaka kubireka, kubihishira, abimaranye iminsi myinshi akaba yumva ashaka kubireka. Niba hari uhari nahaguruke, nahaguruke atambuka aze hano tusenge Imana. Niba ntawe kandi ni amahoro. Hari uhari ushaka kureka ibyaha abana nabyo? Imana ibahe umugisha. Nagira ngo dusenge. Erega nimushaka mu yakomeye, icyemezo afashe mu buzima bwe nicyo cyemezo cy'abagabo. Imana iguhe umugisha, nawe Imana iguhe umugisha. Mutambuke muze hano tubasengera Imana. Mwanya wanjye wo kubwiriza warangiye, nimuze tubasengera Imana. Kandi aba bantu mbasabiye inkunga ngo mubafashe bature ibyaha byabo. Yesu nashimwe cyane. Ibi byaha byanyu mubyature, muze hano rwose ntacyo.